tubahaye ikaze kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV twigiraho ibintu byinshi bitandukanye harimo nk'ururimi rw'ikigande ndetse n'urw'ikinyankore n'izindi ndimi nyinshi zitandukanye. Ntugacikwe n'amasomo yacu dushyiraho buri wa gatandatu na buri ku cyumweru maze tukakwigisha. Iyi channel nuza kuyikurikirana uzigiraho ibintu byinshi by'ubumenyi. Nongeye kubasuhuza nanone umunsi nk'uyu nguyu twigiramo isomo ryacu ry'ururimi rw'ikigande. Abantu mutubonye bwa mbere tubasaba gukora subscribe kugira ngo amasomo yacu ajye abageraho uko tuyashyizeho. Uyu munsi rero ni wa munsi mwiza twigiramo ururimi rw'ikigande. Ubwo rero icare maze wige, reka twige kuri uyu munsi. Okay, muri ako karuhuko reka dukomeze tuvuye muri ako karuhuko mujye kubana nanjye Deo MC. Umuganda aravuga ngo niya nziza niya nzege, niya nziza niya nzege, niya nziza niya nzege. Ndashimye cyane, ndashimye cyane, ndashimye kandi ndashimye cyane. Niya nziza niya nzege, niko umugande avuga. Umugande akongera akavuga ngo webale nnyo, webale nnyo, webale nnyo, webale nnyo, urakoze cyane, urakoze cyane. Umugande akongera akavuga ngo nsanyuse nnyo, nsanyuse nnyo, nsanyuse nnyo, nsanyuse nnyo. Mu Kinyarwanda bisobanuye ngo ndishimye cyane, nsanyuse nnyo, ndishimye cyane, nsanyuse nnyo. Umugande akongera akavuga ngo unyiziza nnyo, unyiziza nnyo, unyiziza nnyo, cyangwa se unyiziza, unyiziza nnyo. Mu Kinyarwanda bisobanuye ngo urandakaje cyane, urandakaje cyane, urandakaje cyane. Mu Kigande ni unyiziza nnyo. Umuganda akongera akavuga ngo genda nkusonyuye, genda nkusonyuye, genda nkusonyuye, genda nkusonyuye. Genda ndakubabariye, genda ndakubabariye. Nibyo ngibyo rero twari twateguye kuri uyu munsi ko turi bwige mu rurimi rw'ikigande. Abantu rero mwakomeje kudukurikirana mukaba mugejeje ku musozo w'iki kiganiro. Imana igomeze kuba mpera umugisha kandi igomeze kuba mpera ibintu mwifuza. Nimwe muduhindura uko turi, niyo mpamvu tubategurira amasomo buri munsi. Ntimugacikwe rero amasomo yacu buri kuwa gatandatu na buri cyumweru tuba twabateguriye. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Imana igomeze kubarinda. Bye bye.